ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator My family, my first ministry. Twagarutse dufite courage nyinshi gukora ibiganiro, kongera gushutinga. Buri munsi twari turi muri vacances, twari turi kuruhuka kandi ndabizi neza ko namwe byabagezeho d'une façon d'une autre ko twabatekereje, twarabasengeye, twabateguriye ibintu byiza byinshi. So turabizi neza ko bibageraho mu buryo bumwe cyangwa mu bundi buryo. Umusore we tugiye kuvugana ibintu munani bishobora kwereka umugabo ko umwubaha. Icyo ni ikibazo mpura nacyo inshuro nyinshi abamama bambaza le jeune mama, abantu bakiri batoya cyangwa se wenda atari kuri ya mugabo ngiye narayobewe. Ni iki kintu nakora kikamwereka ko mwubaha? Buri gihe yanshinja kutamwubaha, mwimbuke ko uwagira Imana yagira umushinja akamubwira icyo atamushimye, abandi rwose bo ntago akubwira kandi aba yabigaye kandi ahita atangira kwerekana comportement zimwe na zimwe zitandukanye, kugenda agatinda, gutangira kwirebera abandi, gutangira shijui ABCD. Ni wowe uri muri urwo rugo ushobora kubona ko harimo akantu k'agatotsi. So ari ibintu umunani rero bituma umugabo avuga ati uyu mugore ni ukuri ntacyo mushinja aranyubaha. Ibyo bintu tugiye kubivugana, ubyiteho, ubicekinge, icyampa Mwuka Wera akakumvisha odela ibirenze ibyo navuze, akumvisha cyane urukuntu umuntu yumva akumva akantu kari kugenda kamucengera. Rero ndasenze ngo nawe ngo bigucengere, unahishurirwe, ugire inspiration birenze ibyo bintu mvuze. Ikintu cya mbere kizatuma umugabo abona ko umwubaha nuko uzashima ukanayoboka akazi ke. Donc imirimo y'amaboko ye. Ubundi mu buzima busanzwe reka mbabwire ibiryo by'umugabo mbivuga inshuro nyinshi. Ikintu ushobora gukorera umugabo akishima cyangwa se akumva anyuzwe, akumva atekanye, ni ukumwubaha. Respect. Na Bible yarabidusabye bagore mugandukire abagabo banyu. Kuganduka ahambere ho ndi buvuge ngo ushime, umuhe compliment kandi uha gaciro ibyo akora, uha gaciro umurimo we. Ndavuga akazi akora, apport azana, amafaranga azana. Mu gihe abandi bazagaya ngo umushahara ni muke, bakagaya sijui niyo yaba ukorera menshi kuye cyangwa akorera menshi nk'ayawe cyangwa iki. So ushime ibyo azana mu mbaraga ze, kuko aba yakoresheje imbaraga ze. Ushime twa tuntu agufasha mu rugo, ushime ko azana umugati, ko ajyana abana ku ishuri, ko agira iki, akazi ke, force, imbaraga ze. Compliment z'umugabo, iyo bavuze guha umugabo compliment, donc kumushimagiza no kumushimira, ntabwo bo bameze nkatwe ngo komeze unsubiremo ngo ndagukunda agiye biba bindyoheye. Abagore benshi biraturyohera, wambaye neza, usa neza, sheri wasutse ibintu byiza, uri mwiza, ufite agapo keza, amavuta uri kwisiga muri misi yakomeze, wananutse ku bantu baba babyibushye, mu nda yawe ko hagiye, twe n'utwo dukompliment turaturyohera cyane. Ariko noneho umugabo ntiwamubwira ngo ngo wananutse, ngo yewe bimuryoheye. Akenshi uzashime imirimo y'amaboko ye. Kandi bagore beza banyarwandakazi batanga compliment bavuga, batanga compliment bavuga. Namwe murabizi ko natwe tujya tubabwira bisubiramo, bimbwire inshuro nyinshi. Arakubwira ati nabibonye ko usutse ibintu byiza ariko nabyo navuze. So natwe tuba dushaka ngo avuge. Rero nibyo bigeze ku mugabo, vuga, umubwire uti sheri ewan kuraje kabisa, akazi uri gukora big up, urimo urakora akazi kenshi, urimo urakora akazi neza. Aya mafaranga ukorera nkuru yagaya, dufite sisteme y'ubuzima ihora ituma duhora muri manka. Amafaranga ntajya aba menshi, arayaguha n'ubundi ukabona wagira ngo
iyo uje umubwira ati sheri ya amafaranga wampaye wagira ngo n'ukuri nayibye cyangwa nayataye yose yayisashira iyo uhora muri izo message abona ko ntacyo ari cyo abona ntagakora he's not a man kandi umugabo agaragarira mu mirimo y'amaboko ye niho yiyumva cyane ko ari umugabo rero niba ugaya ugasenya ugafatikanya n'ibiciro bizamuka kumugaya donc ntago umubwira ngo ni wowe fake oya iyo ugaye ibyo yaguhaye atari nawe ubwira uri uravuga uti yewe shamana none ubu se turabaho gute amafaranga none warashize iyumva c'est comme si uri muri amwagressa iyo ubuzima urimo en général noneho siba no kuvuga ngo ayo yaguhaye amafaranga mufite inzu mutuyemo systeme y'ubuzima iyo ahora yumva uhora urira uhora uganya ubuzima bumeze nabi nerva z'abana zizavahe uhora utaka kubera finance ubuzima akenshi yumva asa nkawe ari we uri kwa agressa so akumva umusuzuguye niba ushaka rero ko umugabo wawe yumva adasuzuguritse uba umugore unyorwa umugore utagira complaints ikindi kikurishikiyeho umubwira uti sheri uri umukozi nkunda ukuntu ukora nkunda ukuntu uba wahagurutse ari ukuntu dushyiraho ngo wahagurutse ngo nubwo ntacyo ufata ako kantu kaize kici bya mbere vuga ati nkunda kuraje zawe yes umunsi umwe uzayagwaho kabisa hari igihe uzagwa ku kintu uturitse igitangazo nubimubwira nawe uzubona ahise akubwira ati nzakigwaho none ushake wenda umunsi umwe yigeze kugwaho mu mbaragaze donc uvane mu mutwe wawe aba miliardere ba Jeff Bezos uba wifitiye mu mutwe wawe oya reba umugabo wawe nko kuri top umushimire ibyo yagezeho nkaho ari top umushimire minervale z'abana umushimire twa tunuzi niba wowe ujye umusupporting ukamenamo wigaragara nkaho iyo utahaba mwari gupfa oya menya ngo uyu muntu ndamuzamura nte icyubahiro cye kirahari mu rugo ubundi nicyo kintu cyica ubugabo bw'umugabo iyo abona ko nta cyubahiro cyahari kandi ahambere hari très fragile naho ngaho kuri finance ku mirimo y'amaboko ye mu rugo yadahari se tubura ibitotsi cyari watinze gutahamba afite ubwoba ngo imbwa zirinjira ngo ibikoko biraza ngo uriya muzamara twica ngo nyine umwereke ko yadahari ubuzima buba bwahungabanye hanyuma iyo ahari uba ufite umutekano icyo gihe azumva ko ari umuntu w'agaciro yumve ko agomba kuba hari kandi tugerageze tuvuge ubivuge umubwira uti uhari mba numva nishimye mba numva ntekanye turi kubwiyemezi abagore natwe bo muri iki gihe turiyemera byataye rero reka ubwiyemezi ugire umuntu wemera umushyire hejuru he's a boss he's a manager he's a umutwe ni umuyobozi ni umutware sibyo ako nakambere akantu ka kabiri kaza tuma umugabo wawe navuze ko mvuga utuntu umunani Imana ifashe nihutishe vuba vuba ndavuze ko mwuka wera ari bugenda wibasobanurira Holy Spirit umutima wawe abatagira mwuka wera sinzi mufite umutima nama n'ibindi bintu biba mu muntu Imana igende ho umuntu icya kabiri impamvu mvuze gutyo ibindi bintu niko nzi ko hari abantu bandeba ba mizilma batemera mwuka wera niba bemera intuition kameme mu muntu sinzi ukuntu bazabimbwire bo ukuntu babyita ariko twebwe mwuka wera wacu ni Kristo uri muri twebwe namwe mufite ibindi byanyu ako ni utabifite icyampukagira uwo Yesu nawe akazajya akwa inspiration icya kabiri ugomba kugira ngo umugabo yumve ko yubashwe mu rugo rwe nazajya avuga ni muwa muri kuganira aba mama murabizi dufite amagambo menshi Imana yarayaturemanye umunwa ni ikintu cyacu noneho iyo umugabo ari kuvuga by'umureka arangize phrase by'umureka arangize paragraph by'umureka arangize igitekerezo avuga igitekerezo cye burya iyo umuciye mu ijambo cyangwa se uri kumukompleta dufite ukuntu uba wabyumvise mbere ugahita umwuzuza nk'aho ibyo yaragiye kuvuga wari ubizi bimuca intege ntazabikubwira cyangwa wenda hari ubwo abikubwira niba akubwiye inshuro zingahe ngo wagiye ureka nkavuga niba akubwiye inshuro zingahe ngo waretse nanjye nkagusobanurira wowe ntushake ko agusobanurira jya umenya ngo uramusuzuguye ibyo bintu byitwa kutubaha umugabo jya ureka umugabo avuge arangize phrase ye kandi niba avuze ntago ari bimwe byacu byo kumera nk'aho
cya budeye wa musuzuguye nyine kine dimo consent murabizi abanyarwanda n'abarundi n'abamwe muri pays de grand lac n'umuntu muri rusange nasanze abantu twese turemye kimwe nuko tuba turi muri culture zitandukanye ariko umuntu kuvuga kukubwira utari kumva turabizi twese shora kugira gutya warangije ibaze kubwira umugabo ngo warangije kuvuga warangije kuvuga so ibyo bintu byose byitwa ikinyabupfura gike ntago umwubashye reka umugabo avuge reka yisobanure nubwo waba uri kumva ibyo ari kuvuga atari byo si ngombwa kumubwira ngo eh ngo se ibyo uvuga si byo ngiye ngo uragushaka gukomeza kuvugana ni kinyabupfura gike so niba ushaka kumwubaha byumureka avuge byumureka tangira ijambo interuro ayisoze wimukompleta umwuzuza mu byavuga mureke abivuge kandi noneho nabikubwira basi niba atari nabyo tu fais semblant gato yo kumwereka ko ibyo avuze wabyumvise hari igihe ibyo bari kuvuga wowe ubihakana selon amakuru ufite cyangwa muri ya intuition yacu abagore ariko si ngombwa ngo uhite umubwira ngo banza umubwire uti ndakumva yego ndakumva cyane hanyuma nyuma y'ibihaza ibi cyangwa se ubusobanuro ze kubimubaza nyuma ariko ibyo yavuze ubanze ubyumve ako kantu nakantu tumankaho twica respect kandi abagabo reka nkubwire bakunda icyubahiro bababarire mwubaha uwo mugabo wawe nubwo yaba wenda afite ibifuti afite ibinyanga afite utuntu wamufashe mu tu message wabonye naduhisha akaguha ubusobanuro banze umwereke ko wabwumvise kuko hari igihe uhita umubwira ati mwereke nguhe proof ugabo uramwishe ubugabo bwe ukabura bwishe noneho agapfa agashira icyo ni icya kabiri nazajya avuga ntukamuce mu ijambo ntukazane ama proof miliyari amwereka yuko ari mu mafuti please ubimwereka ko ari mu mafuti wowe uzi uri gutsinda turi mu iyihe competition kubaka ntabwo ari competition banze umureke yiyumve asante ko ari umugabo irengagizeho gato wenda nawe nubwo ari kwisobanura bizi sometimes ko yabeshye cyangwa se atari mukuri ariko umubwire tuzi ko ari byo katurebe hanyuma ufite iyihe gahunda yindi akubwire ko atazongera ari igihe aba ari kwisobanura disi abagabo n'abana beza ari igihe aba ari kwisobanura akubwira ko atari we agasabiramo imbabazi akanatanga ubusobanuro nyine ukabona ariho arabivangavanga igihe abivangavanze nka gutyo jya umenya ko yatsinzwe ntako atagize irengagize rero ureke ibintu byo gukomeza kumutota sabira imbabazi ni iki none iriya mesaje nabonye none uriya muntu nabonye none kiriya na oya let's tombe twige kujya tureka kujya muri ibyo bintu ikintu cya gatatu ngifatikanye ni critique dufite ukuntu abagore tuzi kuvuga cyane harimo ngo n'abatazi kuvuga bazi ba complaining mu bundi buryo ariko guhora ugaya guhora ukritika guhora uvuga iki n'iki bitagenda buri gihe iyo uvuga ibintu bitagenda umugabo abona ko wamusuzuguye kabone nubwo ibyo uri kuvuga bitagenda ari byo koko bitagenda ariko ntabwo umutware nawe reba uyoboye igihugu abantu bagahora bakomplaininga waba uri perezida waba uri umwami waba uri umutware so umutware rimwe na rimwe aba ashaka ko abaturage be abantu ayoboye kameme bagira akantu k'akamorale nawe rero niba ushaka gushimisha umutware wawe kuko twe turi n'abafasha noneho nubwo turi n'abacakara baba tuyobora twebwe turi abafasha mufashe kuba umutware mufashe kubona ko aho ayoboye bamuyobotse mufashe kumuyoboka icyo cyari icya gatatu wirinde critique icya kane ni ukuyoboka ubuyobozi bwe nicyo nashatse kuvuga nuvuga ngo leadership muzabirebe mu bigo bitandukanye mu ngo buri muntu wese agira fason ye ya leadership buri muntu wese agira ukuntu azi kuyobora ubuyobozi bwe none rero umugabo wawe hari ukuntu ubuyobozi bumurimo abupratika madame ca bugufi ube munsi y'ubuyobozi bw'umugabo wawe uko ari kubiyobora kose dufite ikibazo cy'abagore bafite personalite bafite ubwenge bafite ukuntu bafitemo leadership nabo muri bo tugeraho ugasa nk'aho ukubise umugabo kudeta ukaba ari wowe uyobora
remember uri umufasha ntago uri umuyobozi w'urwo rugo. Njyewe mvugana n'abantu batari aba feminist batari n'aba bantu bo muri iki gihe numvise babwira abantu ngo muhitemo ngo urugo rushobora guhitamo kuyoborwa n'umugore rushobora guhitamo kuyoborwa n'umugabo. Njyewe mvuga urugo kugira ngo umugabo ahora ari umutwe. Icyo nicyo tujya dupfa n'abamama bamwe na bamwe bahora banshinja ngo mvugira abagabo ntago n'ukuri mvugira abagabo ariko nanone nuwavuga yavugira umutware none se nge kuvugira umuntu utari umutware ngomba kuvugira umutware nyine ko umugabo ni umutware nimushaka kubaho neza ugomba kubyinirira umutware kugira ngo umutware yishime noneho atugabire ndajya kubavugira abagore beza mbabwira mbazamure se nta si je ne suis pas féministe ntago bishoboka ehubwo ndakubwira ngo muze twige ukuntu dushobora kuyoboka ubuyobozi bw'abantu batware ko aba féministe aho bava bakagera ntago bishimye niwaguha isi n'ijuru umugore ukagira amafaranga ukagira n'imodoka nziza ukagira na bya bindi byose n'abana ari abantu benshi bavuga ngo nge ngo wampa abana agira abana agira akazi agira amafaranga yo nta mugore utagira umugabo mbabwiza ukuri ntago ukiri umugore wabaye ikindi kintu rero niba twari dushaka kuba abagore bishimye dufite abagabo fata umugabo wawe uyoboka ubuyobozi bwe sibyo ubuyobozi bwe Ruba ubuyobozi bwe uko abiyobora mu ntege nke ze genda gake hari giye twari tuba dufite za pressure nyinshi genda ashaka kubaka inzu seri tugomba kubaka inzu umugabo arakubwira ati buretse gatoye ntabwo njyewe ndapanga kuzubaka inzu mu myaka 5 wowe oya je sishobora kuba buno buzima kubera iki nshuti yanjye ayu muyobozi va kuri vola reka uyu mugabo yubaka inzu mu myaka 5 noneho wowe ubikore nk'umufasha ubikore nk'umuntu submission ujye munsi y'iyo vision ya 5 ans noneho buhoro buhoro mu bwenge bw'umufasha kuko umufasha uzi ubwenge ni umufasha uguma munsi y'ubuyobozi bw'umugabo we ntago ari umufasha uvanaho umugabo akayobora ntago ari bwo bwenge bene urwo rugo umugabo arigendera warangiza ukazagaragaza ubwenge bwawe n'ubugabo bwawe bukazavamo ubushegabo nta mugore uba umugabo iyo umugore yashatse kuba umugabo yitwa igishegabo mu kinyarwanda cyiza abarundi sinzi ukuntu mubyita ariko ni umugore washatse kwigira umugabo nta nubwo biri sympathique yes abandi bazagushima da hano hanze bakubwira ati ah uriya mugore ni umuntu w'umugabo cyane ariko uzaba uri igishegabo submit to your husband niba umugabo wavuze ngo tuzubaka inzu tuzagura inzu imodoka mu myaka 5 komeza wowe wenda ujye upyeta ugabanye cost ugabanye bya bindi byose twese tuzi gukora abagore nurangiza ubikore mu izina rye umubwire uti shuru ako nyamara hariya hari amafaranga ya modoka buriya ntitwayigura siko tumaze kugira amafaranga pana ayanjye narimbyije bivuze ngo maze kugira amafaranga kuri konte nanone uraza ukamutera ubwoba mubwira uti usko tumaze kugira amafaranga hari hari aka opportunity turabitekereza gute nyamara twagura inzu agasa nk'uwibagiwe mu myaka 5 yari yihaye nk'umuyobozi agahita avuga ati wow twabikora yego hanyuma ukabireka ntubijyemo ureka umuyobozi aba ari ubikora aho ngaho uza submitinze ku buyobozi bwe icyo ngicyo cyari icya kane cya gatanu gikomeye cyane mugore mwiza wihagije uri mwiza ufikorera amafaranga urubaha rwose nta no gutukana nta no gusuzugura ariko ikintu cya gatanu ngiye kukubwira gikomeye shyira imbere sex mu rugo prioritize sex life ubuzima bwa sex dufite ukuntu niba ari ibiki abagore babaye muri iyi minsi ntago bashaka sex ntago ari bose hari abagore bafite ikibazo ahubwo cy'ukuba abagabo batabishaka ibyo ni iyindi dosi ariko reka nkubwize ukuri mugore mwiza shyira imbere sex wibigira ibintu biraho wibigira ibintu by'umugabo wibigira ibintu ukora wanze ngo ni ukugira ngo babone yuko wari umwari mwiza ni ukugira ngo utaba karashika ibyo bintu
nta ukubwiye ngo ugende kubyandika no kubivuga kuri za social media ariko uvugana n'umugabo wawe ereka umugabo wawe ko ubuzima bwa sex buri priority sex ni ikintu cyiza mu rugo ni umugozi ubafungirana ubahambira mu rukundo ku buryo niba bishaka ubikore igihe abishakiye ubikore unezerewe kandi ube active kandi umwereke yuko icyo kintu ari kintu cyiza niba umugabo umwima umuha nabi byabindi twita kuha nabi yumva ubugabo bwe busa nk'ubugabanutse yumva nta gaciro afite muri wowe kuko kwakunda umugabo akunda sex ni nkaho yakakubwiye ati urabizi ariko ko ngende umuyobozi urabizi ko ndi umuyobozi hanyuma za compliment twavugaga niba utikiriza ngo uvuge ngo yego yego umuyobozi handi umubwire uti merci wabikoze neza tu es un homme tututututu bya bindi mwuka wera basobanurire aha icya gatandatu no gushima vision ze ari igihe umugabo abafite iyerekwa afite projet akubwira ibyo ashaka kuzakora mu gihe kizaza abagore bafitemo muri bo aka kadefo batazi no kumucyurira ibyo yananiwe ubushize ukanamuca n'intege yuko ibyo bintu agiye gutangira atazabishobora icyo gihe umugabo ahita gukura mu bantu azajya aganiriza projet ze wari wabona umugabo ujya kuganiriza projet ze abantu bo hanze atabibwira umugore we kenshi nuko abatinya swate yahuye nako cyangwa se yarakuganije abona uri munsi cyane cyangwa abona uri hejuru umuntu uri munsi ni wa muntu umugabo abwira ikintu cyose nta challenge ntabwo uba excited arakubwira ngo tugure mu Bugesera yego tujye mu yego ejo kaza yego yego uyu muntu ni umufasha nyabaki ko atamfasha gutekereza hakaba abandi muri vision ze amufasha akanarenza hejuru akamuca intege akamuca umutwe niba umugabo akubwiye ati mfite vision iyi n'iyi numva nshaka kuzakora ibi n'ibi wowe be prudent ba prudent cyangwa ube maso kuko n'utuntu umuntu akora kubera za karakta zacu udukora utabizi ugashiduka wa mukubise wa musenye wa mushize hasi kumbe ehwe tuvuga ati Yesu mana mbabarire noneho agashonga umureba arakubwiye ati ngiye fite projet zinizi shire nduva nagira ibi nkagira amamodoka atanu nkayashira mu muhanda mbere yo kumukasa mbere yo kumubwira ko ibyo bintu bidashoboka banza umushimire ko hari ama training n'amanama abazungu iyo bari muri leadership ubona ari akantu keza niyo watanga igitekerezo gipfuye nubwo wa sharing ibiki ukabona baragushimiye ati urakoze gusharinga urakoze kubwiye igitekerezo cyiza bakaza kugukata nyuma ariko iyo umaze kuvuga bagahita bagushimira muzarebe ukuntu wumva kano karyoshye so nawe wamushimira iyo energy ze yafashe kavuga ati wow nyamara shere iki kintu maze igihe ubitekerezaho ukavuga ati nibyo mbwira challenge irimo ni iyihe bizunguka bingana iki ese bizahumba bingana iki bitewe n'ukuntu muzi hari abantu bakora badatekereza ku gihombo hari n'igihe n'abandi batekereza ku gihombo cyane so kugira ngo umugabo wawe yumve ko yubashywe nuko vision ze akuzanira ugerageza kubanza gushima mbere yuko ugaya icya kabiri wirinda kumucyurira gusapotinga impamvu yuko atagomba gukora iki kintu wishingikirije cyangwa se ukoresheje esheke zashize cyangwa se uriho uramucyurira cyangwa se uriho uramutega iminsi ukambwira ati ibi bintu peut-être muri za personnalité nababwiye tugira hari abantu bafite personnalité aba melancholique bahora critical analytic ahora tekereza ibintu bibi so iyo umuntu umubwiye rero ukambwiye ati none byazahomba umubwiriye muri personalite yawe ariko bimugezeho nk'umugabo ahise avuga ati uyu mugore ntaganyubaha ntaganyunda ntaganyumva aho kugira ngo umugabo avuge ngo ntumwubaha kenshi akunda kuvuga ngo ntagunyumva so icyo kintu rero check ukikoreho akazi kenshi ni icya gatandatu ngira ngo niba atari icya karindwi aha navuze ko ndi buvuge ibintu umunani ego maze kuvuga bitandatu icya karindwi nuko wiga kujya uha umugabo space
niba hari ikintu kibaho cyiza nashyize ntinze wenda kukivuga uraza gusanga mujya mu gikori wanyu safe space. Safe space ni igihe umuntu abashaka umutekano we bwite. Iki kintu reka guhora ucunga cunga umugabo wawe. Wagiye he waruri kumwe nabandi? Utashye gihe ki waruri? Telefone uriho urayicunga, telefone iri privé. Muri machine wamushyizeho ingenza ahantu hose. Urahamagara buri seconde. Uraca hariye uramucungisha abakozi, uramucungisha abaki, urashyiraho kamera, urashyiraho utuntu two kumwumviriza. Reka nkubwire ngo hejuru yuko ari wowe uri kwivuna. Nubundi bizarangira ari wowe uvunitse. Ariko umugabo wawe ntabwo asanta kubahwa pe. Niba umurebera muri telefone ukajya mu buzima bwe ukamucunga wari kumwe nabande zirashuti sinzi ishaka bari asimba ashaka ku kazi ke kwa mwinjirira mu kazi kwa mwinjirira mu bintu byose ukamwetufa. Reka nkubwire ngo umugabo akenera safe space. Cungira hafi abaho ngaho ariko mureke agire space agire abewe abewe agira abashuti agira agira ubuzima bwe bwite eh? You see biragoye ariko nubikora umugabo azumva yubashywe. Uhora umucungacunga muri telefone cyambere icyo cyo rwose kubera ko kenshi tujyamo tugahita dukubitanamo n'ibintu ano amukubitamo umugabo iyo umubwiye amakosa ye iyo amufatiye mu ikosa abona umusuzuguye niko bimeze abyumva nko gusuzugurika kuko ntabwo abashaka gukora amakosa nubwo aba yayakoze. Rero iyo yamubwiye kandi natwe tufite ikintu dufite ingeso yo kubwira umuntu ukamusubiriramo ukamusubiramo sheri dore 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 kumbe uri kumuhana nk'umwana wawe kandi he's your boss, he's your leader, he's your husband. N'umugabo nshuti n'umugabo umuntu amwita umugabo nubwo uri bushake kuvuga amafutiye ijana ako ni umugabo. So papa niyo ngiyo hamagara umukansela wawe ryokorere hakurya ubivuge mu magambo yawe aremereye ariko nujya kubibwira umutware ni umutware. Nkunda akantu Yonatani aza kubwira Dawidi abantu bajya basoma Bibiliya aza kumubwira murabizi Dawidi yatwaye umugore wa Uriya yica Uriya amafuti menshi yarasambanye atera inda yica umugabo w'uwo muntu ni gusambana biriho kwica n'ibindi cyari igikosa kiri grave. Ariko urebe Yonatani yabaye umuntu uri wise umuntu w'umunyabwenge umuhanuzi w'umunyabwenge icyaduha abagore tukaba ba Yonatani Imana ikabidufasha. Araza ntiyigeze ajya straight ngo amubwire ngo wamusambanye wewe umwecanyi wewe moto wa cyami kibi uri umwami mubi wishe Israeli ugize bya bindi twebwe tuba tuvuga ukamufatira mu ikosa ugahita umukubita ukamubwira amagambo yaya ndamwambura ubutware bwose. Oya Yonatani yaraje aramubwira ati nyamara hariho umuntu mu gihugu ufite ihene nyinshi hanyuma hejuru yiza afite nyinshi afata k'umukene afite kamwe aho agafatiye wa mukene ashatse kuvanayo umutwe abaranamwishe afashe ihene y'abandi yishe na nyirayo. Dawidi abyumvise aravuga ati uwo muntu aba muri iki gihugu cyanjye uwo muntu agomba kwicwa. Yonatani mu ijwi rituje aramubwira ati nyakubahwa mwami nyagasani wo gahoraho uwo muntu ni wowe. Dawidi yaciye bugufi ararambarara arasaba imbabazi kubera approche nziza Yonatani yakoresheje. Icyama Imana abagore tukagira approche nk'iya Yonatani yo kutajya imbere y'abatware bacu tubabwira amafuti n'ibyaha bakoze tubambura ubwami tubagira icyasha nubwo yaba ari umunyamafuti. Dawidi yari ari ku bwami kandi Imana yakomeje ikomeza ingoma ye iranavuga ngo izubaka ingoma Isirayeli ku rubyaro rwa Dawidi. Se nuko atarafite amafuti yarayafite yanakoze rwose n'ibyaha byinshi ariko Imana yamukundiye icyo yagize abajyanama beza. So umufasha mugore mwiza nuba Yonatani uzaha umugabo space nurangiza n'igihe yakosheje usaba imbaraga zo kuba Yonatani kujya imbere y'umutware umubwira amakosa yakoze atari ukumurasa umupwenta afite ubudahangarwa bwe nk'umutware. Remember kakantu umutware wese ahava akagera kandi abagabo bacu ni abatware bagira ubudahangarwa
ubudahangarwa bw'intebe yicayo. So n'abagabo bacu nubwo bagira amafuti bakagira n'ibiki ABCD afite ubudahangarwa. So ntugomba kumubwira uko ushaka, muhe safe space. Akantu ka munani ngiye gusorezaho kanyuma mbihorere. Mbashimire ko mwarebye ikiganiro icyamukambwira uti njyewe njya ndangiza ibiganiro cyangwa mukajya mubirangiza nshuti zanjye uze kumbwira ngo nakirangije kuko warangije uvuga gutya. Icyamunani ukinshyirire muri comment cyangwa n'abandi bagira nimero yanjye ukinyandikire inbox uvuge ngo icyamunani wavuze gutya. Icyamunani kizere ku mugabo ko umwubaha, umugandukira, umucira bugufi nuko uzamukundira umuryango avukamo, umuryango we, papa we, mama we. Reba umuryango w'umugabo wawe, reba ababyeyi be, ibuka abe muri projet zawe wishaka kwirebaho wowe n'urugo rwawe n'abana bawe gusa. Renga wite kuri mama we, wite kuri papa we, wite kubo bavukana, wite ku muryango we. So ni wita ku muryango wabo, ntubavuge nabi, ntubaryokore. Hari ukuntu wicara uvuga bene wabo nabi, wicara uvuga mama we nabi, papa we nabi, yumva ari we utakaje agaciro mu maso hawe. Ni umutware agomba icyubahiro n'ababyeyi be na belle famille. So ni wubaha belle famille ukayitaho, umugabo azumva ari comfort, umugabo azumva ari umutware, umugabo azumva yubashywe. So my family, my first ministry, tubifurije ishya n'ihirwe. Murakubaka urugo rwiza muri 2008, umugabo azumva yubashywe neza cyane. Kandi umugabo niyumva yubashywe n'ukuri azagukunda. Uzabibireba, ibi bintu nubikora resulta uzayibona, nawe azita ku byawe, nawe azagukunda, agukundwa akaze. Murakoze cyane. Ikaze ku Isimbi rya Yesu TV, muri kumwe nanjye Isimbi rya Yesu, coach, counselor, mentor, motivator. My family, my first ministry. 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 My family, my first ministry.